umwana aravutse ababyeyi bavugije impundu, abagabo bavuza imyato. Umwana akivuka ni ikihe kintu aramizwa nk'umushyitsi twungutse ku isi. Mfite umukozi umurerera umwana, urugero mfashe, nicyo azamenyeraho ko umwana we koko yitabwaho uko bikwiye. Twabonye ko biriya bintu byibandwaho kugira ngo umwana akure neza, rero azabibwirwa n'icyo avuye ku kazi ageze mu rugo. Iyo tuvuze ngo imbaraga z'iminsi igihumbi y'umwana, iminsi igihumbi shingiro y'umwana, ubundi tuba tuvuze igihe guhera umwana asamwa kugeza umwana yujuje imyaka 2. Ku mwana utarageza amezi 12 hari ibiryo tuba tubabwiye ngo mube mwitonze guhereza umwana utarageza ku mwaka, muri make amezi 12 n'umwaka. Icyo gihe tuvugamo ubuki, kugira ngo noneho hari intungamubiri, vitamine zitinjira mu igogora neza iyo zitahuye n'utuvuta dukeya. Iyo twakwita vitamine A, vitamine D, vitamine E na vitamine K. Kandi icyo gihe aba akeneye imbaraga nyinshi akura mu biryo adashobora guhabwa n'amashereka. Hari umubyeyi uvuga ngo ngendonsa rero ngo nkageza ku myaka 5. Akenshi ntabwo ari byo. Ibyiza nyuma y'imyaka 2 ucutsa umwana bukeya. Gucutsa nabyo ntabwo ari ibintu bakora denko. Imikurire y'umwana wariye neza n'imikurire y'umwana wariye nabi ntabwo no mu ishuri bazaperforminga kimwe nk'umwana wariye neza. Inshuti bakunzi b'Indatwa TV, dukomeje kubaramutsa kandi tubifuriza n'amahoro y'Imana. Nk'uko mumenyereye mu kiganiro cy'ubuzima tubazanira umutumirwa. Njye nk'uko mumenyereye ni MC Deo. Kuri uyu munsi rero nyine turi kumwe n'umutumirwa, ni impuguke ku mirire itandukanye, ariko kuri uyu munsi turagaruka ku mirire y'abana. Nagira ngo atangire yibwira n'abakunzi b'Indatwa TV. Murakoze. Nitwa Mfiteyesu Leah, nkaba narize ibigendanye n'imirire y'abantu ndetse no kuboneza imirire. Nkaba nkora mu kigo gitanga inama ku mirire bita Nutri Santé, gikorera Kicukiro. Murakoze cyane. Reka ntangire nkubaza ikibazo cy'amatsiko. Kuri uyu munsi nk'uko nabivuze turagaruka ku bijyanye n'imirire y'abana. Iyo bavuze ngo imbaraga z'iminsi igihumbi abashatse kuvuga iki? Iyo tuvuze ngo imbaraga z'iminsi igihumbi y'umwana, iminsi igihumbi shingiro y'umwana, ubundi tuba tuvuze igihe guhera umwana asamwa kugeza umwana yujuje imyaka 2. Iyo minsi rero iyo uyibaze ihwana n'iminsi igihumbi. Harimo amezi 9 umubyeyi aba atwite, hakazamo ndetse n'imyaka 2 umwana yuzuza nyuma yo kuvuka. Byose rero iyo biteranyije bibyara iminsi igihumbi. Aho rero akaba ariho hantu h'ingenzi cyane imirire y'umwana iba ariyo kwibandaho cyane, kuko umwana bari mu gihe iyo bitagenze neza, iyo atagaburiwe neza cyangwa iyo atitaweho neza, hari ibintu bitazagenda neza mu buzima buzakurikira. Mbega ni igihe kiba kiri sensitive cyane ku mwana, kubera ko hari ibintu bitazahinduka. Niba umwana yaragize igwingira muri icyo gihe, niyo yakura akarya neza akitabwaho, ariko muri icyo gihe yaracikanywe, biba bigoye cyane kuko hari ibintu deja biba byararangije gukorwa nko mu bwenge, mu mikurire n'ibindi bitahinduka. Niyo mpamvu rero iminsi igihumbi aba ari ahantu ho kwitabwaho cyane cyane mu mirire. Umwana aravutse, ababyeyi bavugije impundu, abagabo bavuza imyato. Umwana akivuka ni ikihe kintu aramizwa nk'umushyitsi twungutse ku isi? Umwana rero mu gihe akivuka, ubundi tuvuga ngo umwana akivuka ubundi agomba guhita yegerezwa nyina igihe nta kibazo cyabayeho, umubiri ku mubiri. Ibyo icyambere bimufasha mu kongera urukundo hagati n'umubyeyi we, mbega tuba tumwakiriye mu isi. Ikindi kintu cya kabiri kibandwaho kigomba guhita gikorwa ni ukonsa umwana byibura isaha imwe itarashira akivuka. Icyo gihe bimufasha konka amashereka y'ingenzi
yo twakwita nk'umuhondo, arimo intungamubiri nyinshi ndetse aba yibanzemo n'icyo twakwita abasirikare b'umubiri bazafasha umwana kurinda umubiri we mu gihe atarabasha gutangira kwikorera abe. Muri iyo saha imwe rero nibwo tugira umubyeyi inama abifashijwemo n'abaganga kuba icyo gihe yahita ashyira umwana ku ibere, hamwe no kugira ngo umwana atangire yimenyereze konka, gukurura, gufata ibere neza, kuko nyine abatangiye nyine igihe cyo gutangira kwibeshaho, kuko akiri mu nda yagaburirwaga na nyina biciye mu byo nyina yariye, ariko iyo avutse noneho aba atangiye urugendo rwo gutangira kwibonera intungamubiri akuye mu byo yakuye hanze. Ariko icya mbere ni amashereka, nta kindi kintu, nta mazi ashyushye, ntacyo mama we ngo yabanje kunywaho, bya bindi by'abanyarwanda dufite. Icya mbere ni uko ugomba guhita umwosa igihe cyose bigishoboka, kandi ukareka umwana konka, mbega gutangira kwiga konka vuba bishoboka. Kugeza ku mezi 6, ubwo nyine kuva akivuka kugeza ku mezi 6 aronse atavangirwa, ubwo ni amashereka nyine. Noneho duha ishusho y'umwana kuva ku mezi 6 kugeza ku myaka 5, imirire y'uwo mwana ihagaze ite? Tukiri aho ngaho, umwana wacu yavutse twamwonkeje. Amashereka yo mu minsi ya mbere akivuka aba ari ingenzi cyane, nkuko nabikubwiye, aba arimo intungamubiri twavuga zikomeye umwana akenera mu kuvuka kwe. Harimo babasirikare bazafasha kurinda umubiri we ndetse n'izindi ntungamubiri za ngombwa. Nyuma rero y'iminsi nk'itatu ayo mashereka atangira kuba noneho amashereka asanzwe, umwana azaguma konka. Tugira umubyeyi inama ngo onsa umwana wawe guhera akivuka kugeza ku mezi 6 nta kindi kintu umuvangiye, habe n'amazi, habe n'utundi tuntu babahereza ngo umwana yagize inyota. Amashereka y'umubyeyi arihagije ku buryo bwose buhagije. Niba ari amazi umwana akenera azayabona mu mashereka, niba ari ibitera imbaraga umwana azakenera azabikora mu mashereka. Ikintu cyose wakwibaza ngo umwana wanjye ngo imbuto ngo ibiki, hari abashaka kubavangiramo hakiri kare, ariko intungamubiri zose umwana akenera kugira ngo ageze amezi 6 zose ziba zikubiye mu mashereka, igihe umubyeyi we nawe agumye kurya neza indyo yuzuye nk'uko bikwiriye. Ikintu cyonyine ushobora kumuvangira ni umuti yandikiwe na muganga. Ubwo harimo igihe wenda umwana yarwaye nibwo ushobora kumuhereza umuti nabwo yandikiwe na muganga, naho nta kindi kintu na kimwe umwana aba yemerewe gufata kitari amashereka. Tukiri aho ngaho, muti indyo yuzuye, ngira ngo mwakongera mukibutsa abakurikiye Indatwa TV indyo yuzuye ni indyo imeze ite? Muti umwana indyo akenera byose cyangwa se ibitunga umubiri akenera byose abisanga mu mashereka ya mama we. Turacyari muri cya gihe y'amezi 6 mbere yuko twinjira muri ya shusho nyirize nayo kuva ku mezi 6 kugeza kuri ya myaka 5. Indyo yuzuye ni indyo imeze ite? Indyo yuzuye rero turaguma tunabireba no mu mirire y'umwana, ariko tubivuzeho ku mubyeyi wonsa nawe akeneye kuguma kurya indyo yuzuye kugira ngo umwana we agume kubona amashereka afite ubuziranenge. Ubwo kuri ya minsi 1000 yacu, umubyeyi ubundi yakagombye kurya indyo yuzuye guhera n'ubundi agisama, cyangwa se guhera na mbere yo gusama kugira ngo yitegure umwana ashaka gutwita. Birakomeza rero, ntago bistopera cyangwa ntago bihagararira igihe umubyeyi yabyaye, ahubwo birakomeza no mu gihe atangiye konsa kuri ayo mezi 6. Ubwo mu ndyo yuzuye tubonamo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri ndetse n'ibirinda indwara. Ibitera imbaraga twavugamo umuceri, ibirayi, kawunga, ibitoki, amateke, imyumbati, bya bintu dukunda kuvuga ngo nibyo twariye, nibyo bitera imbaraga. Ugomba kuba wafashe kimwe mu bitera imbaraga, ugafata ibirinda indwara. Ibirinda indwara byo tubonamo imboga n'imbuto, kandi nazo zigomba kuba zihindagurika. Imboga si dodo gusa, hari epinari, hari karoti, hari inyanya, hari ibibiringanya, biri imboga zose, ndetse tukabonamo n'ibirinda indwara nk'imbuto. Imbuto nazo
Abanyarwanda dukunda kubona ko ari imineke, ariko ibirinda indwara imbuto ntabwo ari imineke gusa. Hari imineke, hari amacunga, hari ipapayi, hari imyembe, hari inanasi, hari uburyo bwinshi bw'imbuto. Icyo gihe nabwo muri ya ndyo yuzuye ye igomba kubonekamo imboga ndetse n'imbuto. Hakaza ikindi gice cya gatatu cy'ibyubaka umubiri. Ibyubaka umubiri tugira ibikomoka ku matungo ndetse n'ibikomoka ku bimera. Ibikomoka ku matungo dushobora kuvugamo inyama, amafi, amagi, amata, indagara, ndumva ari ibyo ngibyo, ndetse n'ibikomoka ku bimera, ibishyimbo, amashaza, ubunyobwa, soya. Ibyo nabyo ni ibyubaka umubiri bikomoka ku bimera. Hari igihe rero ku byubaka umubiri umuntu yumva ngo ni inyama gusa, ni amafi gusa, birahenze sinshoboye kubibona. Ariko utariye ifi akarya indagara bose babonye ibyubaka umubiri bihagije. Utariye izo ndagara ashobora kurya igi, ashobora kurya ibishyimbo, ashobora kurya amashaza, ashobora gukoresha soya. Ariko ukaba uzi ngo mu ndyo yanjye ese nafashe ibintu byose byuzuye, nafashe ibitera imbaraga, mfata ibyubaka umubiri, mfata n'ibirinda indwara, noneho ndaba nzi neza yuko umwana wanjye azabona n'amashereka ahagije, ndetse ariko tutibagiwe n'ibyo kunywa bihagije harimo ndetse n'amazi. Hari ababyeyi nabo bazi ngo umuntu wabyaye ntabwo agomba kunywa amazi. Oya, amazi ni kimwe mu bisukika cyangwa se ni kimwe mu bintu umubiri uba ukeneye. Nayo umubyeyi wabyaye wonsa aba agomba gukomeza kunywa amazi byibura nka litiro 2 ku munsi nta kibazo. Noneho twagaruka kuri ya shusho nyirizina yo kuva ku mezi 6 kugeza ku myaka 5. Ese umwana utangiye kurya ahera kuki? Yatangirira ku myumbati, yatangirira ku kawunga, yatangirira ku muceri? Umwana ugitangira kurya mu by'ukuri gutuvuye muri cya gihe cy'amezi 6 twinje, noneho umwana atangiye kurya no kuva ku mezi 6 arahera kuki tugeze ku myaka 5, ishusho y'imirire yihagaze ite? Umwana rero wacu wonse neza agejeje amezi 6, icyo gihe abageje igihe noneho amashereka aba atakimuhaza 100%, ahubwo amashereka aguma kuba ingenzi mu mirire ye. Ariko noneho dutangira kumuhereza inyunganiramirire, tangira kumuhereza inyunganiramirire zizamufasha noneho kugira ngo bya bindi amashereka atashoboye kuduhereza noneho abikure mu biryo bisanzwe. Igihe rero umwana atangiye kurya tugomba gutangira kumuhereza ibintu bitandukanye, ariko tugenda tumuha ikintu kimwe kimwe kugira ngo kugira ngo turebe ko umwana wacu nta kibazo biri bumutere. Ushobora gutangira umuha nk'ikirayi, ukareba ikirayi sarakirya gute nta kibazo kiri bumutere. Ushobora guhera ku gikoma, nk'igikoma cyo tumbagira inama aho bishoboka ko uhera ku ifu imwe. Niba ari ifu wenda y'uburo, umuhereza igikoma cy'uburo, urebe uburo umwana wanjye nta kibazo abugiraho. Numara iminsi 3 ubona nta kibazo, ushobora gushyiramo noneho ibigori, ukareba mu bigori n'uburo iyo ibigori n'uburo bivanze nta kibazo nabwo. Mbega ugenda umwana ikiryo kimwe kimwe kugira ngo ubashe kureba ko umwana iki kiryo nta kintu kizamutwara. Ukamuha wenda nk'umuneke, ukamuha igitoki, ushobora kumuhereza cya kirayi wabonye ko nta kibazo cyamuteye, shyiramo udukaroti. Mbega ugenda urumva n'umwana utangiye gutangira, ntabwo uhita muhereza ibintu byose ubonye ngo umuhereze ngo yirwarize, ahubwo wowe mugendana muri urwo rugendo ureba ngo iki ngiki yacyemeye nta kibazo byamuteye. Kuko hari abana bajya bagira ubwivumbure bw'umubiri biturutse ku biryo runaka yariye. Niyo mpamvu rero biba byiza gutangiza ikintu kimwe kimwe ukagenda ureba ko nta kibazo cyamuteye. Nyuma ariko uko umaze kubona ko uburo nta kibazo, soya nta kibazo, ibigori nta kibazo, noneho umukorera imvange nk'icyo gikoma ukaba wamuhereza. Kandi bigomba kuba ari ibintu bifashe. Umuhaye igikoma cy'amazi, ingano y'amazi zaba ari nini kurusha ifu yagiyemo. Muha igikoma gifashe, ibyo tubipimisha ikiyiko. Ni ibiryo bijya ku kiyiko ntibite bivaho nk'amazi.
ahubwo bikaba bifashe ku kiyiko ukabona ko ni ikintu gifashe, nibwo mu ngano ntoya azakuramo intungamubiri nyinshi. Umwana wanyweye igikoma cy'utuzi n'uwanyweye igifashe bashobora bose kunywa agace k'igikombe, ariko wanyweye igice cy'igikombe cy'igikoma gifashe n'uwanyweye igice cy'igikombe cy'utuzi bazabona intungamubiri zitandukanye. Ni kimwe no kuri ibyo biryo nabwo mu ntombere ariko bibe bifashe, mbega bimeze nk'igikoma cyegeranye. Aho rero niho ku mwana w'amezi 6 byibura muha inshuro 2 ku munsi. Ashobora gutangira wenda yemera ibiyiko 2 cyangwa 3, niyo ngano abenshi bashobora kurya, ariko biterwa n'umwana nanone. Ibiyiko nka 2, 3, 4 umuhe inshuro 2 ku munsi, ariko amashereka aba akiri ingenzi cyane mu gihe umwana yujuje amezi 6. Dukomeze ibyo bihabwa ngo mugize ubwo turacyari kuri amezi 6 nyine ubundi atangiriyeho. Ibyo akabihabwa twatangiriye kuri bya byoroshye nkuko mutubwiye, ni kugeza ku gihe ku mezi angahe. Wenda tugeze ku mezi 9 turagenda tugere ku myaka 5, ariko tuvuye kuri amezi 6 tugeze ku mezi 9, tuvuye ku mezi 9 tugeze ku mezi 12, turakomeje tugeze no ku myaka 5, aho noneho umwana atangira gufungura nk'ibyo abakuru bafungura, wenda atarobanura ibikomeye se, ariko nanone tugaruka ku byubaka umubiri, bitera imbaraga ndetse n'ibirinda indwara. Reka tugere tugere ku mezi 9, tuze no kuva ku mezi 9 tugere ku mezi 12, tuve no kuri 12 gukomeza kugeza ku myaka 5, turibaho wa mwana noneho nta mpungenge aba agifitiwe. Dukomeje rero aho twatangiye uburyo umwana gutangira kumuha ibiryo, ariko uko umwana wawe ugenda ubona noneho ibiryo abyemera, dutangira noneho kugenda twongera ingano y'ibyarya, ndetse noneho guhera kuri ya mezi 6 mu gihe uri kugenda ubona ko ibintu ari kubyemera, utangira noneho gutangira wibanda kuri ya ndyo yuzuye twavuze, ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Gusa byose bikagenda bigendanye n'uburyo umwana ashobora kubirya, kuko nta menyo afite, biramugoye guhekenya. Icyambere bigomba kuba biri mu buryo umwana ashobora kubirya bimworoheye. Iyo rero umwana guhera ku mezi 6 kugeza ku mezi 9 aba ashobora byibura kurya inshuro 3 ku munsi. Aho rero niho dutangira noneho kubara ntuza ari burye. Twabonyemo ibitera imbaraga. Umwana ushobora kumuhereza nk'ikirayi, ukamushyiriramo nka karoti n'utudodo, wabonye ko nta kibazo, ubwo ni mu birinda indwara. Warangiza ukamushyiriramo wenda n'agafu k'indagara. Agafu k'indagara kugira ngo ntago indagara zisanzwe ari bubashe kuzirya, ariko agafu baseye hari ukuntu bazikora indagara zisanzwe bakazisya, noneho ugajya ufata ako gafu k'indagara ukamushyirira muri bya biryo bye. Azaba ari indyo yuzuye, ubinombe ubivangavange umwana abirye. Ikindi ushobora niba utakoresha icyo kirayi mu bitera imbaraga, ushobora gukoresha ikijumba nacyo ugakatamo uduce dutoya ukavanga. Niba ejo warakoresheje dodo, koresha epinari, koresha se urunyanya, koresha karoti, koresha se mbega izindi mboga zose ushobora kuzishyiramo, ukongera ukamushyiriramo wenda nk'agasoya mu biryo bye. Ubwo nabwo ariye indyo yuzuye. Hari ababyeyi benshi bibwira ngo umwana azamuha ikirayi guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Usanga umwana kubera ibiryo bidahinduka umwana arabihaza. Ikindi ushobora kumuhereza icyo gihaza, ukamushyiriramo utwo tuboga, ukamushyiriramo utundi tuntu twose ugenda umuhindagurira kugira ngo umwana wawe abashe kurya kandi ahindurirwa. Iyo umwana ahindurirwa ibyo arya, yumva n'uburyohe bugiye butandukanye, bikanamutera ishyaka ryo gukunda kurya. Ariko iyo arya ibintu bimwe, agera aho yajya abona ibiryo babizanye agahita yibuka ko ni bya bindi ahora arya, akumva ntashishikajwe no kurya. Ni byiza rero ko muri ya ndyo yuzuye twavuzeho, igizwe n'ibice 3, k'umwana, k'umubyeyi mu gihe agiye gutegurira umwana ibiryo bye, kuko
umwana ubwo aba agomba kuba afite agakono ke, nabyo turabivugaho, ariko mu gihe agiye kubitegura niyibande kuri bya bice bitatu. Yego, ubwo aho ngaho bigomba kugendana n'isuku ihagije. Niba ari agakono k'umwana, kabe gasukuye neza, babyogeje n'amazi meza n'isabune, baronge ibyo bagiye kumutekera, babitunganye, mbega bibe bifite isuku. Kuko ushobora kugaburira umwana indyo yuzuye irimo umwanda, ahubwo kugira ngo imufashe mu mikurire ye, ahubwo ikamusubiza inyuma, kubera ko yarwaye za diyare, yarwaye inzoka, mbega ibintu bikomoka ku mwanda. Umwanda nawe ushobora gutera imikurire mibi ndetse no kugwingira ku mwana mutoya. Ubwo aho ni ku mezi 6 kugeza ku 9, amashereka still agomba kuba ingenzi mu mirire y'umwana, kuko atanga byibura 1/2 cy'intungamubiri umwana aba akeneye. Ikindi, umwana wacu aba ashobora kurya inshuro 3 ibiryo binini, mbega icyo twavuga iya ndyo yuzuye inshuro 3, akaba yashyirirwamo n'udufunguro dutoya 2. Ubwo ifunguro ritoya ashobora gufata nk'umuneke, aba ashobora gufata nk'umwembe, aba ashobora gufata nk'igikoma, mbega amafunguro manini 3, noneho n'utundi dutoya 2. Yego, ubwo aho ni ku mezi 6 kugeza ku 9. Icyo kwibandaho ni ibiryo umwana abasha kurya kandi birimo intungamubiri zose twavuze, bikurikije indyo yuzuye. Dukomeze ku mwana noneho, guhera ku mezi 9 kugeza ku mwana afite umwaka. Icyo gihe umwana abatangiye gukura, aba akambakamba, ari kumera amenyo, ndetse ku mezi 12 bamwe na bamwe baba bari kugenda. Icyo gihe rero ko umwana wacu akura, aba akenera intungamubiri zirushijeho kuba nyinshi kugira ngo zimufashe mu gukura kwe, kuko uko umwana akura agenda arushaho gukenera intungamubiri zihagije. Amashereka aba akiri ingenzi, umwana aguma konka ku mwaka kugeza ku myaka 2 nk'uko twabibonye, ariko bigiye bijyana n'indyo yuzuye. Icyo gihe umwana aba ashobora kurya noneho ibiryo binombye, ariko uba ushobora no kubicamo uduce dutoya cyane, ku buryo abasha kumva impuza y'ibyo ari kurya, abasha kumvamo utuntu tutaseye, mbega tutanoze, kugira ngo noneho atangire kwiga no gukoresha y'amenyo yameze. Kuko hari nk'abana iwabo bamenyereza guhora banombera cyane, abandi bino bya kizungu byaje bakabisya, ku buryo ibiryo byose bimera nka potaje, noneho bigatuma umwana atazamenya ko amenyo ari ayo kurisha. Igihe yakuze yaragize amenyo yose, ugasanga umwana aracyamira bunguri. Niyo mpamvu kuri icyo gihe umwana mu gihe atangiye kumera amenyo, tangira noneho ntunombe ngo uheze. Ushobora gucamo uduce dutoya cyane, umwana akumva ko harimo ibintu bidaseye, agatangira kwiga gukoresha amenyo ye, bituma n'urwasaya rukomera n'amenyo akomera, mbega biramufasha muri ya mikurire ye. Ikindi, noneho umwana wacu turushaho kugenda dushyiramo ibiryo bitandukanye, umuceri wahiye cyane, cya kijumba cyahiye neza, cya gitoki, mbega uburyo bwose ibiryo byose bihari umwana bashobora kubirya. Gusa ku mwana utarageza amezi 12 hari ibiryo tuba tubabwiye ngo mwe mwitonze guhereza umwana utarageza ku mwaka, muri make amezi 12 n'umwaka. Icyo gihe tuvugamo ubuki umwana ntabwo agomba kubufata atarageza amezi 12, kuko hari benshi bishobora gutera ubwivumbure bw'umubiri cyangwa ibyo twakwita nk'amarerji, bitewe n'ibintu inzuki zagiye zikura mu ndabyo. Ubuki turabwitondera. Ikindi, aho bishoboka umwana utaragerwa umwaka aba ataremererwa kunywa amata y'inka yuzuye, icyo twakwita amata y'inka yuzuye, mbega uko yakabaye. Iyo bikunda, umwana ashobora kunywa ya mata yo mu bikombe aba yaratunganyijwe ku buryo umwana igifu cye ndetse n'igogora rye rizabasha kuyagogora,
agakuramo intungamubiri zigendanye n'ukuntu angana, kuko amata y'inka yuzuye aba afite ubushobozi busa nk'uburemereye kurusha igogora ry'umwana. Aho bishoboka umwana ashobora kuba akoresha cya gikoma, wa mutobe w'imbuto n'iki, akabivanga n'ibyo kurya akarya bisanzwe ndetse n'amashereka. Iyo bibaye ngombwa ko ashyiramo amata, aba ashobora gukoresha aya mata yo mu gikombe ariko ateguranywe n'isuku ihagije cyane, kuko nayo akoreshejwe nabi ashobora gutera ibindi bibazo byinshi bigendanye n'umwanda. Yaba adakoresheje ayo ngayo, hari ubundi buryo ashobora gukoresha amata y'inka ariko bakajya bafungura bagashyiramo utuzi dukeya kugira ngo umwana abashobore kuyagogora, kuko iyo yuzuye abamo ibyubaka umubiri cyangwa poroteyine nyinshi zisa nk'iziremereye zishobora kunaniza impyiko z'umwana, ndetse hakabamo n'imyunyungugu iremereye nayo ishobora kunaniza impyiko z'umwana. Hari n'abana banywa amata menshi ugasanga bazanye utuntu tw'uduturike ku mubiri kubera ryagogora ritagenze neza nk'uko biba bikwiriye. Yego, aho ibyo nibyo agomba kwirinda. Tukiri aho ngaho muri ba bana, wa mwana wacu w'amezi 9 kugeza kuri 12 ndetse n'abo munsi ye, mu biryo bye hari ibintu by'ingenzi nanone tuguma gushyiramo kugira ngo umwana wacu arye neza. Ntabwo twibagirwa gushyiramo utuvuta dukeya mu biryo bye, kubera yuko mu biryo by'umwana akenera utuvuta dukeya. Ushobora gushyiramo ibiryo bye bigiye gushya ugasukamo, si ngombwa ngo tubikarange nka bya bindi by'abantu bakuru, ariko dushyiremo utuvuta dukeya kugira ngo noneho hari intungamubiri, vitamine zitinjira mu igogora neza iyo zitahuye n'utuvuta dukeya. Iyo twakwita vitamine A, vitamine D, vitamine E na vitamine K, izo zisaba ko ziba zifite ahantu zahuriye n'utuvuta noneho kugira ngo zibashe kwinjira. Niyo mpamvu mu biryo by'umwana wacu tuzashyiramo dukeya. Ntabwo tuvuze ibivuta byinshi, ariko utwo dukeya aradukeneye. Ikindi, hari abana bashobora kurya ibiryo nta munyu, ariko hari n'abandi batabyemera. Icyo gihe umwana umushyiramo akunyu gakeya gatuma yumva ko ibiryo ari kurya biryoshye. Ibyo bigashobora gutuma umwana noneho abasha kurya. Gusa nabwo ukirinda gushyiramo umunyu mwinshi, ariko ugashyiramo gakeya gashobora gutuma nyine yumva ko ibintu ari kurya biryoshye. Ababyeyi tugira ingeso yo kumva ko umwana nyine ni ibiryo by'umwana biri aho bisa uko bishaka, uburyohe nyine tukumva umwana, ariko ni umuntu afite ururimi, arumva, aratandukanya, agatandukanya ibi biraryoshye, ibi birabishye. Niyo mpamvu uyu munsi ushobora kumuha iki akacyemera, ejo wamuha ikindi akacyanga. Niyo mpamvu ugomba guhora uhindagura ukareba, ese iyo muhaye iki ngiki aracyemera, reka muhindurire muri iki ngiki, reka nshyiremo ako kunyu, reka nshyiremo utwo tuvuta duke, reka ndapiremo urunyanya bihindure isura bise nk'ibibaye umutuku mo gake, reka nshyiremo udukaroti bizanemo akabara k'umuhondo n'ak'icyatsi k'imboga n'ak'umutuku k'iyo ntuza. Umwana abone ni ibiryo biteye mbega peti kubirya. Ntitumuhe ibintu mbega agakono k'umwana ugasanga niko karimo ibintu ubona nawe wareba n'ijisho ukabona ntabwo wakwishimira kubirya. Niyo mpamvu icyo kintu nacyo tukigarukaho, ndetse kigendanye nuko bya biryo by'umwana bigomba kuba bifite isuku. Ikindi kintu tureba, ushobora kugira agasahani k'umwana kugira ngo ubashe kumenya umwana wanjye arya ibiryo bingana bite. Iyo ufite agasahani ke umenya ngo ibyo namuhaye byose yabimaze. Ese uko akura bigenda bizamuka. Iyo ubona harimo ikibazo nibwo umenya ngo nkwiriye ese nta kibazo umwana wanjye afite. Ibiryo yaryaga ku mezi 6 nibyo ashaka kuguma kurya afite umwaka kandi akura. Iyo akura neza rero nabyo bigenda bizamuka, ingano igenda izamuka. Iyo rero umwana arengeje umwaka, ubwo kugeza ku myaka 2 niko aguma gukura, atangiye kugenda. Ku myaka 2 none umwana aba yirukanka, yarameze amenyo hafi kugera ku menyo 10 nangahe 20. Rero bisaba ko umwana wacu aguma kurya indyo yuzuye, ndetse noneho n'inshuro arya zikagenda zizamuka. N'ibyo arya
tukagenda turushaho n'ibiryo byo mu rugo gutangira kubirya igihe bitabaye ngombwa ngo mushyirira agakono ke ku ruhande. Ku myaka 2 bwo noneho aba ashobora kurya ibiryo n'abandi bantu bose bo mu rugo barya. Icyo gihe bwo noneho tugira umubyeyi inama ngo guma wose umwana wawe kwa kundi twabibonye, ariko icyo gihe hari abana bakunda ibere cyane, ugasanga igihe wamwonkeje ntashaka kurya. Icyo gihe noneho ibere riza nyuma yo kurya, ntiriza mbere yo kurya. Banza umugaburire arye ahage, noneho aze kubona konka, kuko konka abenshi baba babikunda cyane kurusha ibiryo, bizatuma yonka n'ubundi kandi yanariye. Ariko numuhereza akonka mbere ukaza gushaka umugaburira nyuma, ashobora kubyanga. Mu gihe bibaye ngombwa banza umugaburire ubone kumwonsa nyuma. Byibura ashobora bwo kurya inshuro 5. Uko akura niko inshuro arya zigomba kuzamuka, kubera ko abarushaho akana kirukanka kadahagarara hamwe, mbega kaba gakeneye imbaraga gakura mu biryo zigafasha kwirukanka, kwiga kuvuga, kugira gute, kandi anakura. Hari imbaraga zimufasha akora mu biryo zo gukura, aba muremure mu gihagararo, mu bwenge n'iki, ariko hari n'izindi akenera zo kugira ngo akore za muvoma zose. Urumva rero niyo mpamvu inshuro zigenda zirushaho kuzamuka. Noneho ariko ugenda umuhindurira. Mu gitondo ashobora kubyuka akanywa akanywa nk'igikoma, ese n'umugati na biscuit se n'ikintu akunze, akarya agahaga. Nka saa yine akarya imbuto, wenda nk'umuneke, umwembe n'iki. Saa sita akarya ibiryo bisanzwe. Icyo gihe yaba yarya ibishyimbo, yaba yarya umuceri, yaba yarya ikirayi, mbega akaba yarya indyo yuzuye. Saa 9 akongera akarya, ashobora kunywa amata, ashobora kunywa ikindi gikoma nanone, ashobora ikindi kintu cyose kirimo hagati yagifata, akongera akaza gufata ibiryo, akaza kongera gufata n'akandi gafunguro gatoya. Bya bindi byose bizamufasha gutuma akura neza. Ikindi kuri uwo mwana uri hejuru y'umwaka abashaka none no kwigisha, mureke akoresha intoki ze, yiga uburyo gukura ibiryo ku isahani akabigeza mu kanwa. Nayo ni ntuza y'ubwonko, n'ubwonko buba buri gukura. Nabwo uzabona ko ntazabishyira hano, nubwo azabitwara agatwara byinshi bikameneka, ariko hari ibizajya mu kanwa. Iyo nayo ni iyindi skills aba agenda yiga. Mureke. Ikindi umwana wacu agomba gutangira kwiga yuko kurya si ibyo wenyine bashyira hariya mu cyumba bagafungirana mujye kugaburira umwana, ahubwo agomba kubona ko papa ararya, mama ararya, niba afite bakuru be, bikaba byiza atagiye kwiga imyitwarire myiza mu gihe umuntu ari kurya. Ikindi nk'abana badakunda kurya, hari igihe kuko kubera uburyo babagaburira babahata cyangwa babajyanye ahantu kure, bigatuma umwana agira imico mibi cyangwa se agira kutumva neza igihe cyo kurya. Basanga yabona bagiye kumugaburira akarira, kubera ko kumugaburira kwe ntago byabaye ikintu cyiza. Umwana yenjoyinga yumve nyine n'abandi bari kurya ku meza, ngo nawe abone yige ko kurya ni ibintu byiza. Bazimye televiziyo, mbega bajye ku meza barye. Nunashobora niba akunda kurya yicaye hasi, nimushaka musasa agasambi musangire n'umwana, yige nawe kurya, mbega abone ko ni ibintu byiza abantu bose bakora. Yego. Umwana wacu rero nyuma y'imyaka 2 ubwo nibwo tuvuga ngo yujuje iminsi 1000 y'umwana. Bya mbere twabonye guhera agisamwa kugeza agejeje imyaka 2, aho abari kuri hantu h'ingenzi cyane. Umwana yitaweho, arya indyo yuzuye, akura neza, nta kibazo afite. Noneho nyuma y'imyaka 2 rero agomba kurya indyo yuzuye nkuko twabibonye, irimo ibyo kurya bitandukanye. Icyo gihe umwana aba yemerewe kurya nk'abandi bose bo mu rugo. Aba afite ibijigo, afite amenyo, ashobora kwisabira ibiryo,
ashobora kuvuga amagambo amwe n'amwe. Ku myaka 2 umwana abenshi baba bazi gutangira kuvuga, rero umwana aba ashobora kurya nk'abandi bose, gusa umuryango nawo ukaguma kwita ku ndyo yuzuye, kuko indyo yuzuye si iy'umwana, si iy'umugore utwite gusa, si iy'umugore wonsa, ahubwo ni iy'abantu bose mu rugo. Ku myaka 2 ubundi akenshi nibwo n'abana bacuka, kubera yuko iyo adacutse tubagira inama kumucutsa ku myaka 2, kubera ko hari abana iyo badacutse baguma bumva nyine agomba kwiyonyera, agomba mbega kumva ntuza iracyari ibere, bigatuma hari abana benshi batarya nk'uko byari bikwiriye kubera ko acyumva, kandi icyo gihe aba akeneye imbaraga nyinshi akura mu biryo adashobora guhabwa n'amashereka. Hari umubyeyi uvuga ngo ngende ndonsa rero ngo nkageza ku myaka 5, akenshi ntabwo ari byo. Ibyiza nyuma y'imyaka 2 cutsa umwana buke bukeya. Gucutsa nabyo ntabwo ari ibintu bakora denku ngo uhite ubyuka uvuga ngo riveho, ahubwo ni ibintu bakora buke bukeya. Gabanya inshuro wamwosaga, niba urarana n'umwana wiguma kurarana n'umwana, mbega ugenda umukuraho buke bukeya, apana kwa kundi ubyuka ugahita uzirika ibere ugashyiraho ibipfuko ngo ntabwo uzongera konka. Bishobora nabwo kumutera ibindi bibazo mu mitekerereze ye. Ni ibintu umwana aba yumva biganirwaho, maze umaze gukura inyonyo turarireka, ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko umwana agacuka. Kugira ngo akabazo k'amatsiko, nkariya yacutse afite imyaka ingahe? Yewe yibashije amateka. Ni imyaka 2 ni imyaka 2 kuko umubyeyi wanjye nawe yari afiteho background y'ibintu by'imirire. Ni imyaka 2 gusa. Nyine umwana wonse kugeza ku myaka 2 aba afite yarabonye intungamubiri, yarabonye urukundo rw'umubyeyi, mbega aba yaragize igihe gihagije cyo kubona intungamubiri ndetse no gukereya urukundo hagati ye n'umubyeyi bihagije. Gusa nyuma y'imyaka 2 aba agomba no gutangira kwiga kuba independent, kwigenga, akumva ko ntago azahora ari yatashe kuri mama we, kugira ngo baba bamutegura n'igihe cyo kujya mu ishuri, kugira ngo nagera no ku ishuri azumve ko nyine ni umuntu mukuru utangiye gukura, ushobora nyine nawe kujya ku ishuri akimenya. Rero mu gucutsa ibyo nabyo tuba tubimutegura ko igihe kiri kwegereza cyo kuba azajya mu ishuri akamenya uburyo ashobora kuguma kwitwara. Ikindi bikanamufasha kuguma kubona indyo yuzuye, akaguma kurya. Hari abana benshi iyo bagumye konsa rwose batabona indyo, batarya nk'uko byari bikwiriye, kubera ko yagumye yumva ko hari akandi kantu kaza kumusapotinga, kaza kumuhereza intungamubiri. Ni byiza ko umwana acuka, ikindi akaguma kurya indyo yuzuye ndetse akarya nk'abandi bose mu muryango. Gusa we ntituvuge ngo ararya mu gitondo, saa sita na nijoro, ahubwo akagira n'andi mafunguro matoya aboneka hagati mu munsi, kuko noneho akana kaba kirukanka, aba ari umwana nyine uri active, akenera rero ibiguma kumufasha muri ya mikurire ye, uko atera intambwe imwe ku yindi. Numva rero ku myaka 2 kugeza ku myaka 5 ni ibintu bisanzwe, gusa tukaguma kwibanda kuri ya ndyo yuzuye yacu. Ikindi ndyo yuzuye ihindagurika twabibonye, ndetse ibiryo biryoshye byo dukoresha mu miryango bisanzwe, agasangira n'abandi, mbega biba ari ubuzima. Umwana aba amaze kwinjira mu buzima busanzwe nk'abandi bana bose. Yego, murakoze. Twabonye ko kurera umwana, kumwitaho cyane cyane mu bijyanye n'imirire, birasaba igenzura rikomeye, birasaba kwitabwaho bikomeye. Muri iki gihe turimo aho umuntu aba arwana n'umugati no gushaka ibirayi by'abana no kumushakira kugira ngo si yo mirire izaboneke. Hari igihe bisaba kuba mama we adahari, cyane cyane ngo amwiteho nk'uko bikwiye. Ese hari n'iki mu by'ukuri umubyeyi cyangwa se mama w'umwana ashobora kurebera akavuga ati nubwo ntari mpari umwana wanjye yitaweho, cyane cyane muri iyi minsi hari abarimo kurerwa n'abakozi. Ese yavuye mu kazi, afite umukozi umurerera umwana, urugero mfashe,
nicyo azamenyeraho ko umwana we koko yitabwaho uko bikwiye. Twabonye ko biriya bintu byibandwaho kugira ngo umwana akure neza. Rero azabibwirwa n'icyo avuye ku kazi ageze mu rugo. Umwana rero urya neza cyangwa ufite imirire myiza bigaragarira cyane cyane, nta handi hantu wabipimira cyane uretse mu bipimo. Mu bipimo hari ibipimo bifatirwa mu mudugudu, ku masantere de sante, abana bakingizwa n'ubundi buryo, ariko icya mbere ni ukubona umwana akura mu gihagararo ndetse no mu bwenge. Naba ari umwana ufite umwaka n'igice akaba agikambakamba ataranatangira gutera urutambwe, icyo gihe akenshi ashobora kuba hari ibindi bintu bitagenze neza, yaba mu mirire, ariko imirire siyo yonyine ishobora gutera kugwingira k'umwana mu mikurire. Hari n'izindi ndwara zishobora gutera umwana kuba adakura neza ngo ubibone nyine nk'uri ku kigero cye. Gusa imikurire ye igaragara, yaba mu gukura, mu burebure, yaba mu biro, umwana ubona agenda azamuka. Ikindi, umwana no mu bwenge, umwana urya neza urabibona. Atangira kwiga kuvuga, ukabona afite amatsiko yo gukora utuntu dutandukanye, ukabona nyine n'umwana ufite uburyo akura mu buryo butandukanye. Ibindi ni ibipimo byinshi dukoresha. Hari uburebure tugereranyije n'imyaka ye, hari ibiro tugereranyije n'imyaka ye, hari ibiro n'uburebure tukabihuza tukareba ibiro by'uyu mwana n'uburebure bwe bihuye n'igihe afite. Hari ibyo dupimisha bya miwake, tukareba ikizigira cy'akaboko ke, ese nabwo ari mu muhondo, ari mu mutuku, ari mu cyatsi, dukurikije nyine. Ni ibipimo byinshi bikwereka ngo umwana wanjye ameze neza. Ariho naho tutakwirengagiza ko mu mikurire y'umwana, umwana nibamukingize, umwana nibitabire igikoni cy'umudugudu, nibitabire gukingiza, nibitabire ipimwa ryo mu mudugudu, barebe umwana arakura neza, afite ibiro bigendanye n'intuza n'imyaka ye, bashyire kuri cya gipande. Leta yacu ibintu byose iba yarabiduhaye, dushyire ku gipande turebe. Ariko ntabwo uzicara mu rugo ngo usigire umwana umukozi kumukingiza aribo bamujyana, ibintu byose nyine umwana abo umukozi, ngo uzamenye ko hari n'ikibazo afite. Aho bishoboka hose nawe shyiramo ntuza nk'umubyeyi, yaba ari gukurikirana inkingo, yaba mu kumupimisha, wirebera umwana wanjye ameze ate. Mu gihe ubona umwana atarimo neza, atari mu bipimo neza byiza, atari mu cyatsi tuvuge gutyo, gerageza nawe gukurikirana. Niba uva mu rugo mu gitondo, ushobora kuhava umwihereye ibyo kurya bya mu gitondo. Niba se utaha nimugoroba, bari wowe umwihereye ibiryo bya nimugoroba. Urebe uyu mwana ararya gute, ese nta kibazo afite mu kanwa, ese aho bishoboka hose umwana ye kuba umukozi gusa, ahubwo nawe nk'umubyeyi. Kandi umubyeyi si mama gusa, papa nawe niba ubonetse mu gitondo, papa we ashobora gutaha saa sita, ashobora kumugaburira nawe. Hari igihe nyine ababyeyi babo papa bumva ngo ni iby'abagore, ariko umwana n'uwanyu mwembi, kandi naba afite ubuzima bwiza bizabafasha mwese. Muzaba muri kurera neza, mwirerera ariko murerera n'igihugu. Niyo mpamvu rero uretse ibipimo, gerageza aho bishoboka hose nawe wikorere ako kazi ko kumugaburira, wikorere ako kazi ko kureba ibiryo bye bitetswe bite, ese byujuje ubuziranenge, mbega habonekemo ntuza nini nk'umubyeyi. Gusa ikibipuruvinga cyangwa ikibyemeza ko umwana akura neza ni ibipimo. Nta mwana upimishwa ijisho gusa. Nk'aha ngaha tugira nk'abaza tuzanira abana, umwana wanjye nta biro afite, agashaka cya cyana gifite ibitama bingana bitya, ariko ugasanga ni umwana arakubagana, arakina, aragira gute, ntabwo azajya kuba wa mwana uhora yicaye hano. Igipimo rero nicyo kikuhereza, ugasanga umubyeyi yahangayitse ngo umwana wanjye ari mu mirire mibi, ariko mu by'ukuri ntayarimo, ahubwo ari umwana ukora, mbega uri active cyane, bigatuma atagira ibinure byinshi.
azatandukana n'aba bana bitonze baba biyicariye hamwe. Rero byose bihabwa n'igipimo. Hari n'ubona afite stress, umwana wanjye wa runaka afite amezi 9 haramurusha ibiro 2 wanjye, ariko bashobora kuba batandukanye mu miterere yabo. Ababyeyi babo hari igihe mu muryango wabo baba babyibuha cyane, uwo mwana ntabwo azamera kimwe n'uwo bafite size zisanzwe. Icyambere tureba ni igipimo. Ibipimo nibyo bikwereka ngo umwana ufite iki gihe aba agomba kugira ibibiro guhera kuri ibi kugera kuri ibi. Mbega nkabashishikariza cyane gukurikirana imirire ndetse n'imikurire y'abana ku bantu nyine babifiteho ubumenyi, nibwo ubasha kuvuga ati sawa bimeze neza cyangwa se bimeze nabi, nkwiriye guhindura iki n'iki. Hari igihe umwana tubare wenda muri icyo gihe birumvikana yatangiye n'ishuri, muri ya myaka 5 twagejejemo yatangiye ishuri. Imirire y'umwana hari isano ifitanye n'ubumenyi ahaha mu ishuri, avana mu ishuri. Hari uruhare imirire yabigira. Imirire rero y'umwana ifite uruhare runini cyane mu gukura kwe, twabivuze cyane. Gukura twavuze si ugukura mu gihagararo gusa, ahubwo no mu bwenge. Umwana ubona intungamubiri zihagije azakura neza no mu bwenge, uturemangingo tw'ubwonko twihuze neza, utugomba gukura dukeneye izi ntungamubiri dukure neza. Mbega azabona intungamubiri zimufasha gukura mu buryo bwose. Burya nubona umwana wagwingiye, kugwingira byo tubivuga bitewe n'uburebure bwe n'imyaka, akenshi nako si akenshi, abenshi baba baragwingiye no mu mutwe. Ntiyabonye intungamubiri zimukuza mu gihagararo, ariko no mu mutwe buriya haba harimo ibitarakuze nk'uko bigomba gukura. Mbega imirire y'umwana wariye neza, imikurire y'umwana wariye neza n'imikurire y'umwana wariye nabi, ntago no mu ishuri bazaperforminga kimwe nk'umwana wariye neza. Reka twinjire mu bitekerezo by'abatwandikiye, abakunzi b'Indatwa TV. Abatwandikiye tubaza ngo ese nk'iyo umubyeyi ajyanye umwana kwa muganga bakavuga ngo umwana afite amaraso make, biba byatewe n'iki? Icyo kibazo gikemurwa gute? Ku maraso makeya rero, amaraso make ashobora guterwa n'ibintu bitandukanye. Umwana ashobora kurwara malaria bikamutera kugira icyo twita anemia, amaraso makeya. Ashobora kugira izindi mpamvu nyinshi zitera amaraso makeya. Gusa n'imirire, hari imirire ishobora gutuma umwana atabona intungamubiri zihagije ngo abone amaraso ahagije. Icyo gihe rero ku mwana ufite amaraso makeya hari ibyo kurya yibandaho. Icyo gihe yibanda ku biryo bikungahaye ku munyu ngugu bita fer cyangwa ubutare. Ubutare rero bukaba buboneka mu biryo bitandukanye, harimo ibinyomoro, beterave, inyama zitukura, indagara, ifi, amagi naho kabonekamo gakeya. Mbega yibanda kuri ibyo bintu, ushyizeho n'imboga z'icyatsi, harimo nka epinari, imboga nyine rwatsi cyane cyane z'icyatsi. Aho hantu hose abashobora gukuramo umunyu ngugu bita feri cyangwa ubutare ufasha mu gukora amaraso. Ibyo bintu iyo umwana atabyitayeho mu mirire ye ashobora kugira icyo kibazo. Ikindi tugira umubyeyi inama yuko nyuma yuko umwana ariye wihita umukubitiraho amata ako kanya, kuko amata akize mu munyu ngugu twita calcium, kandi iyo calcium ihuye na fer bigahurira rimwe mu gifu cyangwa mu mara. Ayahe mata? Ayifu cyangwa y'inka yose, amata yose yose abamo calcium. Noneho iyo bihuriye rero mu mara, ntabwo umunyu ngugu wa calcium urusha uburemere uw'ubutare. Noneho ubutare yariye akenshi urasohoka cyangwa se kakinjira ari gatoya. Niyo mpamvu abana banywa amata menshi nyuma yo kurya akenshi bashobora kugira ikibazo cy'anemia. Niyo mpamvu amata agomba gutandukana n'ibiryo, byibura isaha imwe mbere yuko arya cyangwa se amasaha 2 nyuma yuko ariye, ukabona kumuhereza amata. Hari undi wari watwandikiye ngo
ngo niki gitera igwingira ry'umwana, ariko ngira ngo mwabigarutseho cyane. Undi arabaza ati kugira ngo umwana agire mu muhondo biba byatewe n'iki? Nabyo mwabigarukaho nubwo mwari mwabivuzeho, ariko mwakongera mukabigarukaho. Mu muhondo rero akenshi bakunda kubivuga bakurikije cya gipimo dupima dukoresheje ikizigira cy'akaboko, iyo twita miwake. Niho hatwereka ngo umwana ari mu muhondo, ari mu cyatsi, mu muhondo cyangwa mu mutuku. Iyo ari mu cyatsi, iyo bakoresheje iyo miwake aba ameze neza. Yaba ari mu muhondo akaba ari ashaka kujya mu mirire mibi, aba yageze mu mirire mibi ariko idakabije. Yaba ari mu mutuku akaba ari mu mirire mibi ikabije. Aho rero ariko bigendana n'ibindi bipimo byinshi twabivuze. Ni byiza ngo niba ubonye umwana ari mu muhondo, wamujyanye ku bajyanama b'ubuzima basanze ari mu muhondo, ni byiza ihutire kwa muganga bapime n'ibindi bipimo, barebe koko uburebure bwe buhagaze bute, ibiro bihagaze bite, iyo miwake ihagaze gute, bakugire n'inama z'uburyo ushobora kongerera umwana wawe imirire ku buryo ava muri uwo muhondo akajya mu cyatsi. Tugana ku musozo, nagira ngo mugire inama ababyeyi, ariko nanone witamike, navuga akanwa k'umubyeyi, witamika n'akanwa k'impuguke mu mirire rusange. Uragira inama ababyeyi nk'impuguke mu mirire, ariko nanone ubagira inama nk'umubyeyi. Murakoze cyane. Inama rero inyinshi twazivuze, gusa imirire y'umwana nk'uko twabibonye ni ikintu cy'ingenzi cyane ku mikurire y'umwana. Umwana wagwingiye, yaba mu gihagararo, yaba mu burere, yaba mu gihagararo, yaba mu bwonko, mu mikurire y'ubwenge, cyangwa se yagize n'ibindi bibazo biva ku mirire mibi, uwo mwana ntabwo, icya mbere ntabwo azagirira umumaro umuryango we nk'uko twabimushakagamo nk'umwana wariye neza. Niyo mpamvu tubagira inama ngo muri bike ufite, muri byinshi ufite, gerageza kwita ku mirire y'umwana wawe, kuko nitugira abana bakuze neza, yaba mu gihagararo, yaba mu bwonko, mu bintu byose, tuzagira igihugu giteye imbere. Igihugu gifite abana bagwingiye, uwo mwana wagwingiye niyiga mu ishuri ntibizagenda neza, ashobora kutazagira kapasite intellectuelle cyangwa ubwenge nk'ubwo yagombaga kuzagira iyo arya neza. Icyo gihe n'ibyo twari tumutezemo ntabwo bizagenda neza. Niyo mpamvu twese hamwe tugomba gufatanya kurwanya igwingira mu bana, kugira ngo nyuma y'imyaka 50 igihugu cyacu kizabe gifite abantu bameze neza, batagwingiye mu bwenge, bakore neza, duteze igihugu cyacu imbere ndetse n'isi imbere. Ikindi nk'ababyeyi, uburere bw'umwana ni ikindi kiyongera ku mirire. Umwana ararya ariko ashobora kumuhereza ibyo arya ariko nta yindi follow up cyangwa se nta gikurikirana, umwana akaba yapfa mu bundi buryo butandukanye. Niyo mpamvu imirire myiza ariko n'uburere bwiza bigomba kugendana kugira ngo tugire ejo heza haturutse mu bana bacu. Murakoze cyane inshuti bakunze Indatwa TV, mwari mukurikirana iki kiganiro kibanda ku mirire. Reka mbashimire cyane, nshimira by'umwihariko mfite Yesu Bushayija Leya witanze kugira ngo iki kiganiro kibagereho, ndetse akaduha n'umwanya we. Nk'uko yabivuze nyine, uburere buruta ubuvuke, twite ku bana tubaha imirire iboneye, imirire myiza, ariko nanone tutirengagije n'uburere, kuko uburere ngo buruta ubuvuke kandi umwana n'umutware. Nshimire mfite Yesu Bushayija Leya, ndetse ikindi nakongeraho nuko ari umwana wo mu batambyi, ntabwo nabura kubyongeraho. Tugaruka ku burere rero, uburere nyine buruta ubuvuke. Kurera umwana ku mirire myiza, mwiteho mu burere butandukanye, mu bijyanye no mu isengesho se, umwana ukamuganisha inzira igana Imana akiri muto, kugira ngo akure neza, ariko kandi akure no mu biganza by'Uwiteka. Imana ibahe umugisha. Leya, reka tubashimire, duhinira aha ikiganiro cy'ubuzima nakagaruka. Nshimira by'umwihariko Enoch badufashije kugira ngo amajwi n'amashusho bibagereho neza. Leya, murakoze cyane. Murakoze nawe. Inshuti bakunzi b'Indatwa TV, turabashimiye cyane. Tuzakomeza kugenda tubagezaho ibiganiro bijyanye n'ubuzima butandukanye, ariko kandi wibuke gukanda subscribe kugira ngo inkuru zacu ujye uzibona kandi
ube umufatanyabikorwa wacu. Ntiwibagirwe gukanda kuri ako kazogera kugira ngo ujye uhita ubona inkuru zacu zikikugeraho. Ikindi kandi kora like, share, uzisangize n'abandi kugira ngo twese dukomeze kuryoherwa n'inkuru z'ubuzima zirimo icyanga. Imana ikomeze ibarinde.